tukurate nshongore, tukuvuga imyato nyamamare rwema, imihigo wuje yaminutse imyaka, umuryango niwo mizero. Umuryango niwo mizero, niwo soko ndemyabuzima, faresi ikaba ishingiro n'ipfundo ndemyamiryango. Shalom. Urugo rwiza ni ijuru rito. Mu rugo rwiza abashakanye bagomba kwiyakira. Muri iki gihe hateye indwara yo gushaka kumera nka kanaka, yo gushaka kubaka nka kanaka, yo gushaka kwambara nka kanaka, yo kugira imodoka imeze nk'iya kanaka, yo kugira inzu imeze nk'iya kanaka. Iyo ni indwara izonze benshi. Mugabo, menya ko undi mugabo muturanye cyangwa urugo muturanye hari uko rubayeho bitandukanye nk'uko nawe ubayeho mu rugo rwawe. Iyakire, kuko uhora umuntu yisumbutsa ashaka kumera nka kanaka bishobora gutuma agwa mu mwobo. Nawe mugore, iyakire, menya ko ukuri bigomba kukunezeza, bikaguha gutuza, hanyuma wowe ufatanije n'uwo mwashakanye mugashaka uburyo mwisumbura, uburyo mugera ku byo mutarageraho ariko mutifuje. Kwifuza bishobora gutuma abantu bacumura kandi bigatuma abantu babana nabi. Kwiyakira bikiza indwara nyinshi. Nyagasani akumurikire kandi umugisha we uguhoreho urakabaho.